Numvira ikenge one. Uranyumvira Vie? What? Uterye PV cyane nka kiyanje ntacyo mfite. Ariko se Vie, ibajyo yukomeye umufite. Ariko si wagifite. Kubona dutembera mu muryango yacu. Wari wabona uramburanye dutembera. Uriya ndakubwira yuko tugeze muri kaburimbo. Ugize ngwi? Nakubeshya yakitwa asaba kamugonga bazi kari dodani. Imodoka zikamunyura hose. Ugize ngwi? Mama kinga. Muri ko byumva gute? What? Ndabona yirana nabona abahamushiki wawe. Ntabwo urasoza ngo tugende. Wapi Vie? Ntabwo ndasoza. Ariko bitewe n'uburyo muzi, ndaje tugende men, hato tukanasanga cyana ducitse, twaba turagurije by win. Numvira igipeti cyanje one. Ako kantu wari ukikibuka. Ariko si wa Vie. Nakubirwa gute twararira mwa kintu. Kumva nakibagirwa. Ariko si ubundi Vie. Ari kintu wibagiwe wa kintu. Ugize ngwi? Kumbona twagiye gushitura ari twe twenyine. Aho ngaho ko wibagiwe abasaza turashitura gute? Rambuzi turayishiturura. Ariko si wa gipeti. Urindo wavuga imbuzi. Ukubizi tujye gushitura imbuzi. Niridemo wa kintu. Yala. What? Erega Vie hari igihe bijya bimushanga kandi navuye mu rugo mwe. Yewe igipeti cyanje. Noneho nibagiye kuva mu rugo ndometse. What? Birumvikana ariko. Ugize ngwi? Fosha Vie. Bitumara gushitura ari demo. Uyinyense urici. Ariko zikari byo. Fosha wakintu. Reka zembe meje. Umva nyine. Ducomoka tujye gushitura cyana. Kubona amasana ari mu gucomoka gake. Hato tutaraburiza wakintu. Aho ni check wa gisazo. Dore wa cyangwa one buriya gihera. Ariko ntigize kumva gagiye gushitura igihungu cye iri demo akaza muvugisha. Bego ukuntu mubonye nagushakaga. Ya baba. Bisambiraga wa gisazo. Waki. Ubundi kututacyure. Usumbira izina rye wayo. Wangize ukambira ati ni gwa usaza. What? Wacyangwa uzikomeze nka Bida Burete. Toka kure waje. Tuza wakintu. Niyo naba ameze nkawe naba mwiyitiriye. Ubwo se uzagira umunwa kugeza rya. Wafie, iki kisaza cyabaye kigumye wakintu. Kabako kirakabona. Ushatse kumbwira ko se amugarishije ashoboka ariko nabirenze kubera iburi nyinshi namwe kumva natari kubabara cyane ahubwo twikarabiye cyanjye ariko kinyota ako akonje gapfusha Vie ushaka gusomera amuturanye. Ugize ngwi? Pfusha hano tugiye naho ndabizi barabifite. Cyangwa siko nibaje kukubaza muri semane mugiye ngo mbaherekeze. Agenda aho wanze. Ugize ngwi? Besire krokodile. Wari ndubaza ngo tugiye hehe. Uri kubona iki kipe kitamaze gusaza nk'urwara rw'igihe wacu. Nabyumvisha ubundi pia ngaho munsereje. Kandi iki gisaza nene narakyemeyeho ko nyikiri umwana. Ubundi warambyaye cyane arakubyara. Ugize ngwi? Twaravukanye. What? Ugize ngwi? Ugize ngwi? Benda suzwe ko heza Vie. Uko kiracana nagikunze uzanya akavuyo kawe. Byatuma tudatwara muri tele. Ako nyine heza. Igipe cyanje. Agusezeranje ko nambe siriza izansuzugura ngo ni ibikitwara. Usiko bari kukumva wambisi. Wakabanye kuruka kacece. Ese bemeze bite? Ntacyo mvugana namwe muragendwa n'iki mu rupango rwanyu.
ariko so wagisaze waritse kugikira kubona irashano yawe uzayikorana nako sheri wanje ugize ngo iki bebe wihangana ntago ibintu byajyaga bimba bashaka iki ntago navugana n'umwana kandi papa wahari ariko se shamu mutete nanjye nawe waje gusaba indini ariko se fie ntabwo wazana ubusutano ngubwo kuba nabimvuze sundi niwe wamunkondi niba ari wamukunze waje kunsaba ariko nanjye ngomba kugira ijambo kuko urajya hano n'imbwa se hano n'imbwa ugize ngo iki ari bagomba kugira ijambo igipeti cyanjye arifu nakuniga n'indi yabya bibaho se ahubwo se tubwire inkwano ntangane tukage uburawundi bungane ubwo se mutwaje agapfunyika miliyoni 5 ufite hasi igipeti cyanjye yoraviye urumva ibintu iri rizembe ritangiye kuzanira miliyoni 5 z'umukobwa wawe n'ipustini iri mu mujyi muri Mumbai tuzatwogamo turawukaraga uburawundi 3 ugize ngo iki ubundi twicomokere uramuduha cyane umuduha iyo wibuke ko namukunze ariko mbere yo kuvuga ibyo bigambo byinshi sinese ntabwo nazanye ugize ngo iki waramukunze se ibyo tubyihorere uburawundi 3 urabufata cyane agufasha twimanukire abanyigikabisha nese umutekereza ko umwana njya kumubyara namubyaye ngiye nyine sheri nani ureba bano bashyitsi bari hano ugize ngo iki uyu mugabo ashobora kuba asamba ugize ngo iki N'uyu nguyu ni we. mfite ibyanjye yora se uyu mugore muramubona tera aho serviye nakuranze turire iki kigore kari cyo mbona ari cy'Amerika fresh waki ugize ngo iki urabona ikintu umuntu cyawe kiratangira nanjye ndagisha iki kigore cyo tukaraga undi zinga kese tukigarama na kuma tungiza ku ngorofani ugize ngo iki ndabona mukuye murahara mugenzwe na kamwe mwaje muje gushaka tete cyane mu byabazanya yararimo ikenge wandi gute kipe cyane nka kiranje ntacyo mfite ariko se vie bibagiwe yuko mewe umufite ariko si wadifite kubona dutembera mu miryango yacu wari wabona uriya mugore dutembera uriya ndakubwira yuko tugeze muri kaburimbo ugize ngo iki nakubeshye yakitura se bakamugonga bazi kari dodani imodoka zikamunyura hose ugize ngo iki uvuga urabizi ubundi kandi njye ari we wambyaye waje papa ngo basi mbabaye okay gi uyu mugore ntabwo turamusiga reka umunamara amaje ntabwo tumusiga ufushije wagisaza ubwo uracyagirira wajya umenya ko ushaka akuzi ko ari byo kabanze mufite ibyanjye n'uriya tuzabyiga wacu fusha ngerega ndi kubona kiriya kimere cyane gukunze sikone ko kireba kipese ari igihe cyazizana nta niyo mwana atazi wacu umva rero reka mubwire turawukaragura ubundi 3 kuba asamba ugize nta bonsi yacu tuyigure iriya bonsi baye mwase buriya ra ibintu uvuze urabizi wa bonsi mwana ugize ngo iki uzi ko n'abaturanyi bayizi ubwo si ubwo nta bonsi nayimo ubwo se uzagira umunwa kugeza rya urahitamo ari wa bonsi ashira wawe urahitamo basi reka mubwire basi reka mwereka ko kugira uwa bonsi ukitaha ndemera mu karaga cya gitoki twataze ejo bundi ariko mwana wa bonsi hagumye uri kubona ririya rizembe ryanjye n'uturawundi twongeyeho 5 uri kubona riremera igitoki uri kuzabona wa bonsi tugiye kuyitanga ariko ntacyo ko tuyitange n'undi yari imaze gusaza igipeti cyanjye yola wa bonsi urayifata sishaka ko nuba muri kubaza abaturanyi kambaze musaza w'umukobwa numve ko abyemera bakimuha ibintu uri kubyumva gutya Ndabona yibirana ntabwo nabaha mushiki wawe. nyine peti niyo banze bazana izo nkwano turebe izanjye ugize ngo iki Nari bimwe bajye kuzizana. yewe igipeti cyanjye yola kumbona biri umuntu byanyu byatinze kwishitura aho niyaba yabifunganye umutwe byerekana igire banze ubikore neza wa kintu wowe kadaje niho tugire dushituriye inkwano uramasaha ari kuducika ye ako siko nayo ntabwo twakintu noneho vi aradushyingura turi bazima wa simani buriya bundi babonsera cyane nanjye sinzi pe ubwo tumuhamagara ubonzo shaka mudashitinga mwana mumeze bite mwana mwana yadufunganye umutwe ubiri kunyinyira igenda ugize ngo iki soka tugende wana
dupange umwana ususize wakinga yari yawubizi bafunganye wakinga ako nizere kuzizana ziraje uje gukwe mbwa